Banyarwanda, Banyarwandakazi, nyuma y'iminsi mwarabuze izi serivisi, ibyifuzo byanyu twabyubahirije. Ubu turi kubahugura kuri mudasobwa muri programu zinyuranye zirimo Excel, Word, PowerPoint, Publisher, Photoshop n'izindi. Umwihariko nuko duhugura umuntu ku giti cye, abanyeshuri, itsinda ry'abantu n'abandi. Iyi gahunda yacu iteye neza kuko abo tumaze guhugura tubaha seritifika zizewe z'ibyo baba bamaze kwiga kandi ku buryo buhendutse cyane. Nimutugane.